Tuyisenge Lucy umubyaza ugarutse mu kiganiro Karame Umubyeyi, aho turebera hamwe amakuru y'ingenzi ku buzima bw'umubyeyi utwite, mu gihe atwite, abyara ndetse na nyuma yaho. Reka mbibutse yuko tugiye kurebera hamwe icyo bimarira umubyeyi utwite, n'icyo bimarira umwana, n'icyo bimarira umugabo mu gihe umubyeyi abyaye umugabo ahari. Iyo umubyeyi agiye kubyara, akenshi usanga aba yibona ari mu maboko y'abaganga, ababyaza ndetse n'abaforomo. Nyamara ntibibujije yuko umugabo we ashobora kuza akinjira muri cya cyumba aho umubyeyi agiye kubyarira. Ibi ni ibintu ababyeyi benshi baba bifuza kubona abagabo babo bahari mu gihe babyara. Nyamara abagabo barabitinya. Rimwe na rimwe abagabo usanga bavuga bati sinahaboneka, sinahagarara, sinabishobora. Reka nibutse abagabo bankurikiye yuko n'ubundi utabigerageje utazabishobora. Nyamara iyo ubigerageje rimwe ukemera kuza umubyeyi akabyara uhari, biguha icyizere cy'uko n'ubutaha uzabishobora. Ese ibi bimariye iki umubyeyi kubyara ari kumwe n'umugabo we? Reka mbibutse yuko nk'uko twabibonye mu biganiro byabanje, igihe cyose umubyeyi agiye kubyara yumva atekanye iyo ari kumwe n'umugabo we, cyane ko aba ari umugabo akunda n'umugore akaba amukunda. Aba bombi rero baba bakwiye gufatanya muri byose kugeza igihe umwana agereye ku isi. Bagabo munkurikiye, reka mbibutse yuko iyo umubyeyi agiye kubyara uhari, biba byiza cyane ko nawe wiyakirira umwana akaza mu maboko yawe mbere nta wundi muntu uramwakira. Abagabo tubahamagarira guherekeza abagore babo mu byumba byo kubyariramo kugira ngo bakomeze kubona amakuru ndetse barusheho gukomeza kubona uburyo kubyara biba bimeze. Hari igihe umugabo koko akubwira ati sinabishobora, sinabihangara, sinabireba. Nyamara iyo utinyutse ukinjira mu cyumba cy'ibyariro, ushobora kubona yuko nubwo ari urugamba rutoroshye ariko warukwiriye kuhaba koko. Aha rero umubyeyi uri kubyara abakeneye umugabo we, cyane ko abashaka ko amufata kugira ngo amutize imbaraga. Ikindi bigaragaza yuko ubushakashatsi bwagaragaje yuko uyu mubyeyi bimurinda kugira amastresse, kumva ahangayitse, kumva atinya, kumva afite ubwoba cyangwa impungenge. Iyo rero areba umugabo we hafi ye, bimwongerera imbaraga, bikanamwongerera ubushake ndetse akaba yabyara bitagoranye. Bagabo munkurikiye, reka mbibutse yuko igihe cyose ufite umubyeyi utwite ukwiriye gutangira kwitegura kuzabana nawe mu cyumba cyo kubyariramo. Hari igihe ushobora gusanga umubyeyi wawe agiye kubyara neza. Icyo gihe ubivugana n'abaganga bamukurikirana bakakwemerera kwinjirana nabo mu cyumba, ugafasha umubyeyi kubyara ndetse ukakira n'umwana wawe. Aha ngaha bituma ubona amakuru yose y'ibyo wajyaga wibaza utarusobanukiwe. Ikindi ni uko niba uyu mubyeyi agiye kubyara bazwe, nabyo bitabuza umugabo we kwinjira mu ibagiro kugira ngo akurikirane ubuzima ndetse n'amakuru y'uburyo umubyeyi agiye kubagwa ndetse n'uko agiye kubyara. Aha naho abaganga cyangwa se ababyaza bafasha uyu mugabo kumutegura kugira ngo aze kwinjira muri cya cyumba cyo kubagiramo umugore we afite ibyangombwa byose, cyane ko aho nta kindi kintu kihinjira keretse imyenda yabugenewe iba yaratunganijwe ukaba ugomba kwisanga kwa muganga. Dusaba umugabo kwiyambura imyenda yose, akambara imyenda nk'iy'abaganga bambara cyangwa se akambara imyenda nk'iy'abaforomo bambara kugira ngo yinjire muri ya sare y'ibagiro ameze neza nta kibazo ari buze kugira. Birashoboka rero yuko ushobora kugera muri cya cyumba umubyeyi agiye kubyariramo ukaba wagira amarangamutima, ndetse amarangamutima akakuganza hahandi ushobora kumva utangiye gucika intege. Duhamagarira umugabo kuba yavuga uko yiyumva ndetse agatanga amakuru y'ibiri kumubaho, kuko hari igihe rwose biba bikeneye ko ubona ahantu wicara ndetse tukaguha n'icyo kunywa kugira ngo ukomeze kugira imbaraga. Ntabwo rero bibujije iby'ingenzi cyane. Hari experience nkeya nshaka kubasangiza y'umubyeyi twari dufite agiye kubyara bazwe, akigera mu cyumba cy'ibagiro atangira kurira. Uyu mubyeyi yagize ubwoba cyane abonye ibyari bihari n'ibyari bigiye kuhakorerwa. Twamubajije icyo yifuza, atubwira yuko akeneye ko umugabo we yahaba. Mu by'ukuri byabaye ibintu byiza cyane ko mu gihe umugabo yateguzwaga ndetse akemera kwinjira mu cyumba cy'ibagiro, umugore yahise atuza araceceka, biha umwanya abaganga bo gukora ibyo bagombaga gukora kugira ngo tubashe kubona umwana.
ndagira ngo rompamagarire abagabo badukurikiye kumenya neza yuko amarangamutima y'umugore wawe akenshi agusanga cyane cyane ko iyo muri kumwe aba yumva ntacyo yaba aba yumva atekanye ikindi natwe bikadufasha nk'abaganga cyangwa se ababyaza tuba dufite umubyeyi natwe kumva ko tunezejwe no kuba turi kumwe n'umugabo cyangwa se turi kumwe n'umuntu uhagarariye ubuzima bw'uwo mubyeyi mu gihe agiye kubagwa cyane ko abakeneye n'umusinyira kugira ngo icyo gikorwa kibashe gukorwa reka mpamagarire abagabo banyumva kukomeza kuzirikana ubuzima nicyo bisaba kugira ngo umubyeyi wawe umube hafi birashoboka ko ibi byose bishobora gukorwa udahari ni byiza yuko ukomeza gukurikirana amakuru kuri telefone ushobora video call ukavugana n'umudamu ukaba wamuhumuriza ukaba wamukomeza ukamubwira ko muri kumwe nubwo udahari ibi nabyo bitanga icyizere ku babyeyi kugira ngo ashobore kubyara amahoro Ikindi ubushakashatsi bwagaragaje ko iyo umugabo agaragaye muri iki cyumba umubyeyi abyariramo hawa mu gihe ari kubagwa cyangwa se mu gihe abyara neza bituma umugabo wari warananiwe gufata imyanzuro kubyerekeranye no kuboneza urubyaro ahita yifata ubu ni uburyo rero ushobora gutuma noneho umugabo abona icyo bisaba umugore abona imvune umugore aba afite mu gihe ari kubyara bikamuha icyizere cyangwa se bikamuha gufata umwanzuro wo kuba yaringaniza urubyaro kugira ngo aruhure wa mubyeyi uri kubyara reka nibutse abagabo yuko iyo uje ukabana n'umugore wawe muri iki gihe ari kubyara bituma urushaho kubona uburyo ukwiriye kumufasha no kumworohereza ukamuha umwanya wo kuruhuka ukamuha umwanya wo gusinzira ukamufasha umwana ndetse ukaba wanajya wumva yuko hari imirimo runaka wamukorera kugira ngo abashe kuruhuka bitandukanye na ba bagabo batarigeze baherekeza abadamu babo mu gihe bari kunda bakomeza gutekereza ko ari bisanzwe bakibwira ko abagore baba ari abanyembaraga nk'uko bisanzwe nubwo bwose baba ari abanyembaraga ariko mu kubyara hari imbaraga batakaza hari amaraso batakaza baba bakeneye gufashwa nyuma yo kubyara kugira ngo bongere kugarurirwa za mbaraga ndetse na bwa buzima batakaje mu gihe bavaga amaraso bongere kugaruka aha rero iyo umugabo ahari umugore abyara bituma arushaho kumenya icyo akwiye gukora n'icyo agiye gukora kugira ngo yongere afashe umugore we kugira ubuzima bwiza Ahangaha reka nibutse abankurikiye yuko nyuma yo kubyara umugore abakwiye guhabwa umwanya uhagije wo kuruhuka uyu mubyeyi abakwiye kurya indyo yuzuye agahabwa ibyo kurya bikwiriye kugira ngo abashe kongera kugarura za mbaraga kandi ashobora no kubona amashereka meza yo konsa umwana bibutse yuko iyo uyu mwana amaze kuvuka papa wahari Hari igihe dusaba umubyeyi w'umupapa kwemera ko umwana tumushyira mu gituza cye. Ibi nabyo biba byiza cyane iyo uyu mubyeyi w'umugabo yemeye gushyira umwana mu gituza cye. Aha mbibutse ko umwana abatambaye ndetse n'uyu mupapa abatambaye igice cyo hejuru. Iyo umubiri w'umubyeyi w'umugabo ukorana n'umubiri w'umwana byongerera urukundo hagati y'umwana na papa we ndetse bakarushaho gusabana no kumenyana bikaba byatuma uyu mwana arushaho kumva ari mu maboko atekanye ndibutse kandi yuko ibi nabyo bigira umumaro cyane iyo uyu mwana agiye mu gituza cya mama we bombi batambaye muri iki kiganiro navugaga yuko ari iby'umumaro cyane ko umubyeyi w'umugabo agaragara mu cyumba cy'ibyariro mu gihe umudamu agiye kubyara Ikindi nabibutsa nuko uyu mugabo abadakwiye kwinjira ntacyo afite. Ni byiza yuko mu gihe umugore wagiye kubyara neza winjirana icyo kunywa, ko wakwinjirana cya kinduzi akunda kurya mu gihe ari no kurya igise kimurekuye burya wamugaburira umubyeyi akongera kubona imbaraga zo gusunika umwana. Soza iki kiganiro, reka mpamagarire abantu bose banyumva kubamenyesha yuko umubyeyi ugiye kubyara abakeneye kwitabwaho abakeneye kugaragarizwa urukundo abakeneye kubwirwa amagambo y'imbaraga abakeneye guhabwa wa mwanya wo kumva ko hari abantu bamukunze kandi bamuzengurutse biteguye kumufasha kugira ngo ashobore kubona umwana mubyeyi twitunkurikiye reka nkwibutse yuko kubyara atari ikintu gihambaye ahubwo ari impano Imana yaguhaye wibihindura rero ibintu bigutera ubwoba wihangayika wikumva yuko udafite icyizere cy'uko uzabyara amahoro aya mahoro tangira uyareme
tangira uhamagara umwana wawe, tangira umubwire kumwishimiye. Kandi igihe cyose uri kunda n'igihe cyose uri kubyara, buriya bubabare wumva ubarubuza kuguha umwana. Ntukwiye guhangayikishwa nabwo cyangwa se ngo utangire kwiheba uvuga ko uri bupfe. Oya, burya ntacyo buri bubi. Reka mbararikire kuzakomeza kudukurikira. Niba utarakora subscribe uyikore, ukore like, ukore na share, kugira ngo aya makuru tubagezaho abashe no kugera ku bandi barusheho kumenya uburyo twafatanyiriza hamwe kubungabunga no gusigasira ubuzima bw'umubyeyi utwite n'umwana. Murakoze cyane, nawe mu kiganiro cy'ubutaha, Imana ibarinde.